abagore aho bava bakagera, abakobwa aho bava bakagera bakunda gusa neza, bakunda kugaragara neza. Nimba rero nawe ushaka gukundwa, nimba ushaka igikundiro, banza umenye gusa neza, banza umenye kwiyitaho. Mana Data wa twese uri mu ijuru, Imana yera, ndongera ndagushimye kandi ndakunezerewe. Urandinze, urinze igihugu, urinze abanyarwanda, urinze isi yose, ubishimirwe. Weretse iki kiganiro tugiye kwinjiramo, ubane natwe mu cyo turasire, buri wese ucyumva umuha umugisha kandi kigira icyo kimumarira. Urakoze, ushimwe kubyumvishe, bisabye nizeye mu izina rya Yesu, amen. Ndabasuje inshuti bakunzi ba Aline 250 TV, mwebwe mudasiba kunkurikira uko bwije nuko bukeye. Amahoro y'Imana nabane namwe, ndabashimiye mwebwe mwese mwakoze subscribe, mwebwe mwese mutanga comment. Nukuri Imana ibaha umugisha, like zanyu ndazibona. Nukuri Imana ikomeze kubagirira neza kandi ibiganiro byacu mukomeze mu bisharing abandi. Nyemerera rero uyu munsi mbasuhuze mwebwe mwese abari burasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru, umujyi wa Kigali, abari muri Afrika, abari ku migabane igiye itandukanye, mwese Imana y'amahoro ibagirire neza. Uyu munsi rero ndifuza yuko tuganira, ese ni kubera iki hari abantu baba bakunzwe cyane ugasanga abandi kugira ngo bakundwe ni ibintu bigora, ni ibintu mbega bibasaba igihe kirekire, mbese ni iyihe mpamvu? Ariko uyu munsi nagira ngo nkubwire nti hari impamvu nyinshi zatuma ukundwa, hari impamvu nyinshi zatuma ugira umukunzi vuba kandi bidatinze, hari impamvu nyinshi zatuma uba umukobwa mwiza ukunzwe, hari impamvu nyinshi zatuma uba umugore mwiza ukunzwe kandi cyane. Rero gukundwa burya umuntu abigiramo uruhare cyane, kuko burya iyo umbonye umuntu uhora urakaye, umuntu w'umunyamujinya, w'umunyamushiha, umuntu uvuga nabi, umuntu uhora usa nabi, uriya muntu kuba wamukunda bikunda kugorana. Niyo mpamvu uyu munsi nje kukubwira nti dore ngibi ibintu byatuma ukundwa vuba, waba uri umukobwa, waba uri umugore, ukagira igikundiro haba ku bagabo, ukagira igikundiro haba ku basore, ukagira igikundiro haba ku Mana, ukagira igikundiro haba ku bagore bagenzi bawe, ukagira igikundiro haba ku bakobwa bagenzi bawe, aho uri hose ukagira igikundiro. Ikintu cya mbere rero ugomba gukora, cya mbere ugomba kwitonda. Ntago nkubwiye ngo umere nk'ipoto, ngo uhagarara ahantu hamwe cyangwa umere nk'ifoto, oya. Ahubwo mu bintu byawe byose ukora garagazamo ubwitonzi, ugaragazemo gushishoza, ugaragazemo ubwenge, ugaragare nk'umuntu kabisa uri mu bintu ariko afite kwitonda muri we. Ubwitonzi rero ni kimwe mu bintu abantu bakunda. Nk'iyo uri kuvuga ati uriya mukobwa aritonda, uba uvuze ibintu byinshi cyane, nta samara, nta shikagurika, nta yagara, mbega ni umuntu witonda. Muri bintu rero ugomba kuzirikana, umugore mwiza witonda, umukobwa mwiza witonda. Ugerageze mu bintu byinshi bitandukanye, uri mu mapati runaka, uri mu bukwe, uri mu rugo iwanyu, cyangwa se uri mu rugo rwawe, uri mu rungano, mu byo uvuga, mu byo ukora ugaragazemo ubwitonzi. Icya kabiri, discipline. Umenye icyo uvuga, umenye icyo ureka, umenye icyo uvuga igihe ukivugira, umenye icyo uvuga abo ukibwira, umenye ko atari cya kintu kizagaruka cyahinduye isura, umenye ko icyo uvuze atari cya kintu kizagera kwa runaka ngo mukomeretse. Gira discipline mu mivugire yawe, gira discipline mu myambarire yawe, gira discipline mu byo ukora byose, discipline ibe kwisonga. Si ibyo gusa, ikindi jye menya kwambara neza. Burya umunyarwanda yaravuze ngo wambaye neza agaragara neza. Jya umenya kwambara neza, wiyiteho, wowe ubwawe wiyiteho, use neza. Buriya abagore aho bava bakagera, abakobwa aho bava bakagera, bakunda gusa neza, bakunda kugaragara neza. Nimba rero nawe ushaka gukundwa, nimba ushaka igikundiro, banza umenye gusa neza, banza umenye kwiyitaho,
banza umenye kugaragara neza, banza umenye ngo niki nakora ngo isura yanjye ise neza, niki nakora ngo nambare neza, niki nakora ngo mu bantu imbe nsa neza. Gusa neza ntago ari mpaka ngo wisiga amavuta ahenze, kwambara neza si mpaka ngo wambare imyenda ihenze, oya, ibyo biratandukanye cyane rwose. Ahubwo mu byo ukora byose menya kwiyitaho, mu byo ukora byose menya gusa neza, umenye ko uri mu bantu, ko uri mu bandi usa neza, ugaragara neza, buri wese ukubonye avuge wow, nukuri urasa neza, wow, wambaye neza. Ibyo nabyo ni bimwe mu bintu bituma abantu bagukunda, abantu bakwiyumvamo, bumva mwaganira, bumva waba inshuti yabo, waba umujyanama wabo. Kubera iki? Barabona uri umuntu uri smart, yaba mu mivugire, yaba mu myambarire, yaba kwisura, mu bintu byose bakabona uri umuntu nyine ukeye ahantu hose. Ikindi ugomba kwiyitaho, menya kugira inshuti nazo ubona zifite icyo zikurusha, nabyo bituma burya umuntu igikundiro kirushaho kuzamuka. Ba sociable, ariko wirinde kuba wasamara mu bintu bitandukanye, uri muri ibi, ufite inshuti izi nizi, ugasanga izo nshuti ufite rimwe na rimwe ni ba bantu nyine nabo umuntu atakenera kugira icyo abigiraho. Ariko nimba ushaka gukundwa cyane, nimba ushaka ko abantu bakwiyumvamo cyane, nimba ushaka kuba inshuti, gerageza ibi bintu nakubwiye ubishyire mu bikorwa, ugerageze buryo ki ugaragara neza, ugerageze buryo ki usa neza, ugerageze buryo ki buri wese ukubonye abone yuko umeze neza cyane. Ku bintu mbabwira, reka mbahe ingero zigiye zitandukanye azagufasha kukwereka kuntu ibyo ngibyo iyo ugiye ubikurikiza, izo nama iyo ugiye uzikurikiza, ugasa neza, ukagaragara neza, ukitonda, ukaba nyine umuntu ufite discipline, ukuntu bituma mu buzima ugira inshuti nyinshi, ugira abakunzi benshi, ndetse rimwe na rimwe ugasanga muri izo nshuti, muri abo bakunzi wakuramo abantu b'umugisha, abantu b'umumaro mu buzima bwawe wahoze wifuza. Hari ahantu henshi rero ushobora guhurira n'abantu, hari ahantu henshi ushobora kuba uri, ariko bitewe n'ukuntu hari umeze bikaba byatuma uhakura inshuti zitandukanye. Wenda dufashe nk'urugero, tuvuge wenda ugiye nko mu kirori runaka, ese ugiye nko muri bidi y'umuntu runaka, ese ugiye nko mu bukwe, ese ugiye nko mu rusengero, mbega muri make ugiye ahantu hahurira abantu benshi. Aho hantu nimba uhageze, ikindi kintu ugomba kwitondera ni ukuri habe uhari byanyabyo, ntube uhari by'umubiri ariko mu ntekerezo udahari. Ahubwo gerageza uhabe uhari neza, ufate telefone yawe uyibike, nurangiza ube kuri focus ku bintu bari kuvuga, ku bintu bijya mbere. Icyo gihe abantu murabizi turarebana cyane, umuntu uzakureba akareba ukuntu wateze amatwi, akareba ukuntu ibyo bintu wabyitayeho, akareba ukuntu ibyo bintu wabihaye umwanya, uwo muntu azavuga wow, uyu muntu kabisa aracyaha agaciro ibyo arimo. Kuko hari igihe usanga umuntu ari mu bukwe, ariko ugasanga ari mu bukwe yibereye mu cyaro, yibereye mu ntabire, yibereye mu bijumba, umubiri uraho mu bukwe ariko intekerezo ntizihari. Rero nujya ahantu ukava mu bya chat, ukava kuri YouTube, ukava kuri Instagram, ukava kuri WhatsApp, ukava kuri FB, ukaba focus kuri ibyo bintu uri gukurikirana, buri wese ukubonye, buri wese yaba umugabo, yaba umubyeyi, yaba umusore, yaba inkumi, hari ukuntu abifata ku buryo rimwe na rimwe ashobora kukubaza ate amakuru umeze ute, mbega ese ko mbona uri focus cyane ku biri kuvugwa, uti nibyo, mbega ikiganiro kigahera aho ngaho, uwo muntu mukaba mwamenyana, mukaba mwaba inshuti kurushaho. Ikindi nimba wenda tuvuge uri mu rusengero,
nimba uri mu rusengero cyane fata telefone yawe uyibike. Buriya telefone iri muri bimwe mu bintu bigiye gutuma abantu ubucuti cyangwa se umubano ugabanuka. Nubwo hari aho utuma wiyongera ariko hari aho ugera ugatuma umubano ugabanuka. Kubera iki? Abantu baragera mu rusengero aho kugira ngo ube wareba mugenzi wawe mwicaranye ngo umumenye n'ejo nimuhura uzamumenye, aho kugira ngo ube focus ku ijambo ry'Imana bari kwigisha, ube focus ku ndirimbo bari kuririmba cyangwa se ku bundi butumwa buri gutambuka. Oya, ahubwo mu gihe ibyo biri kujya mbere, wowe ukaba wibereye kuri Instagram, ukaba wibereye kuri Twitter, ukaba wibereye mu biri kubera hirya no hino, mbega ku buryo umuntu nakurebye avuga ese uyu nguyu yaje gusenga, yaje kuri chat, yaje mu biki. Rero ahantu hose uri ba focus ku byo urimo, nurangiza witonde, witwararike, usa neza, ukeye, umeze neza, nta kibazo. Icyo nzi cyo nuko ibyo bintu bizatuma ugira inshuti nyinshi, bizatuma ugira abakunzi benshi kandi bagukunda bya nyabyo, atari ukuvuga ngo gukunda urumamo cyangwa se gukunda urukundo rudafatika. Oya, ni urukundo rufatika, ni urukundo rw'umwimerere, ni urukundo buri wese yifuza. Nyemerera rero nawe uzabigerageze ubirebe, uzasanga ibyo ndi kukubwira ariko kuri, kubera yuko ingero ni nyinshi turazifite natwe ubwacu. Hari abantu twagiye twunguka, hari inshuti twagiye twunguka biciye muri ubwo buryo. Rero inshuti bakunzi ba Aline 250 TV, mwebwe mudasiba kunkurikirana uko bwije nuko bukeye, mwebwe muhora munyereka yuko munkurikiye, mwebwe muhora munyereka yuko ibiganiro byanjye bifite icyo bibamariye mu buzima bwanyu. Nukuri ndabasabye ngo nimba uri kunyumva utarakora subscribe uyikande, kandi nimba nawe hari ukuntu byumva biruseho, komenti zanyu nta kibazo zirakenewe, ikindi na like zanyu, ndetse no gufata ibiganiro byacu mukabisharinga abandi, ibyo byose biremewe, nta kibazo. Rero Imana y'amahoro ikomeze ibagirire neza, Imana y'amahoro ikomeze ibagure. Byashoboka ko wajyaga wibaza ese nukubera iki ntakundwa, ese nukubera iki ntagira inshuti nyinshi, ese nukubera iki kunguka inshuti bingora cyangwa se bimvuna, ese nukubera iki runaka akundwa cyane, ese nukubera iki abantu benshi bamugana, ese nukubera iki njyewe bitamera. Ko ahanini ushobora gusanga ari wowe kibazo, uri wa muntu nyine ugera mu bantu ukifata, ugasanga uri gusahinda, ugasanga ibiri ku murongo uri kubikura ku murongo, buri wese yakubona ahubwo agasigara avuga ati icyama Imana ngo agende, icyama Imana ngo avaha, cyangwa se wavuga ngo uratashye, buri wese ahari mu mutima akiruhutsa. Ariko nshuti, nimba unkurikiye rwose bigomba guhinduka, ukaba nawe umunyagikundiro, kandi kugira ngo ube umunyagikundiro uruhare rwawe rurakenewe. Imana y'amahoro nikomeze ibagirire, Imana y'amahoro nikomeze ibahaze uburame, Imana y'amahoro ikomeze ihaze kwifuza kwanyu, ikomeze ibahe inshuti nziza z'umugisha kandi z'umumaro, zifite aho zabakura naho zabageza. Imana y'amahoro ibaha abakunzi bazima. Imana y'amahoro rero ikomeze ibiteho, ikomeze ibabere mu buzima, ikomeze ibabere maso. Kadushima Imana, kandi ibyo nkubwiye nubikurikiza nzi neza yuko uzishima ukumva uguwe neza. Mana Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimye kandi ndakunezerewe. Ndagusabye ngo urinde twebwe twese twumvishije iki kiganiro, uduhe inshuti z'umumaro kandi z'umugisha, ukuboko kwawe kwiza kubane natwe. Urakoze mubyeyi, ushimwe kubyumvise, nanjye mbisabye nize mu izina rya Yesu, amen.